hari utuntu twinshi utaruzi. Aka wari ukazi se? Umunsi umwe kuri Venus uruta cyane umwaka wawo. Ubundi umwaka kugira ngo ubeho bisaba umubumbe kubanza kuzenguruka izuba. Ni mu gihe kugira ngo umunsi ubeho bisaba umubumbe kubanza kwizenguruka ubwawo. Iyo umuvuduko rero umubumbe ugenderaho wizenguruka ubwawo ari munini cyane kurusha uwigenderaho izenguruka izuba, aho nabo bavuga ngo umunsi ni muto kuruta umwaka. Urugero rukabisi, naho iyo umuvuduko umubumbe ugenderaho wizenguruka ubwawo ari muto cyane kurusha umuvuduko ugenderaho uzenguruka izuba, icyo gihe nabo bazavuga ngo umunsi ni munini cyane kuruta umwaka. Urugero rukaba Venus. Venus, umubumbe wa kabiri uvuye ku zuba, ukaba ikinyarumuri cya gatatu kirwohereza ku isi nyuma y'ukwezi. Dore ko ari cyo kintu cya kabiri mu bintu bifite umucyo mu kirere. Uyu witiriwe Imana y'ubwiza n'urukundo mu myizerere y'Abaromani ba kera, ukaba ushobora kuboneshwa n'amaso yacu mu gihe cy'umucyo bitewe n'aho uherereye hano ku isi. Ibyo bikaba bimwe mu byagendeweho n'Abanyababiloni mu 1581 bawita umucyo w'umwamikazi wo mu kirere, ukaba wenda kumera nk'isi. Dore ko abahanga bavumbuye ko mu myaka 10 y'imyagihumbi y'imyaka isi yari imeze nka Venus. Iyi ikaba igizwe na 81 by'uburemere bw'isi, ugatandukanywa na kilometero 638 z'umurambararo nanone ugereranyije n'isi. Ukaba ukunda kwitwa mushiki w'isi ngo kubera ibintu byinshi cyane bigaragaza ko bihuje cyangwa se byahoze bihuje. Rero umunsi umwe kuri Venus uruta umwaka wawo, dore ko urusha iminsi 18 ubaze ukoresheje ibipimo byo kuri iyi si. Ubundi Venus bisaba iminsi 243 kugira ngo umaze kwizenguruka ubwawo. Ibyo akaba ibyo twita umunsi ugereranyije na hano ku isi, dore ko ubundi umunsi ari ukwizenguruka k'umubumbe ubwawo. Ni mu gihe umwaka wo ari igihe umubumbe uri kuzenguruka izuba. Uyu mwaka niwo bisaba iminsi 225 ubaze ukoresheje iyo ku isi. Icyo gihe umwaka wo kuri Venus uburangiye, bivuze ko dufashe imyaka ibiri hano ku isi. Ubwo ni ukuvuga ko ari iminsi 730 cyangwa se 732 bitewe n'uwo mwaka uwo ari wo. Icyo gihe kuri Venus habashize imyaka 3.24, ni imyaka 3 hagasigara iminsi 55 hano ku isi. Ni mu gihe ubaze mu minsi bwo habashize iminsi 3.0004, ubwo ni iminsi 3 n'umunsi umwe wa hano ku isi waba usigaye. Ibi bikatwereka neza ko mu gihe cy'iminsi 730 ya hano ku isi habashize iminsi 3 kuri Venus, naho imyaka yo ikaba nayo ari 3, bigatandukanywa n'iminsi yaba isigaye kuri ya yindi 730 twaba twabaze. Ibi bivuze ko muri ya minsi 730 twabaze cyangwa 732 mu gihe cy'imyaka ibiri hano ku isi, ho mu gihe cy'iminsi 729 habashize iminsi 3 yonyine ubaze uriyo. Ni mu gihe habashize iminsi 675 habashize imyaka 3 yo. Bivuze ko imyaka 3 iza mbere y'iminsi 3 kuri Venus, kuko ho mu gihe cy'iminsi 675 ya hano ku isi habashize imyaka 3. Ni mu gihe kugira ngo iminsi 3 ishireho habashize iminsi 729 ya hano ku isi. Ngira ngo urabyumva neza itandukaniro ririmo. Ibyo bikagenda bigira impamvu z'abahanga zibisobanura. Ubundi Venus yizenguruka mu buryo bw'imbusane ku yindi mibumbe, dore ko indi izenguruka mu buryo bw'imbusane n'urushinge rw'isaha anti-clockwise, ubwo Venus ikaba izenguruka mu cyerekezo cy'isaha clockwise. Ngo ibi bikaba byaratewe no gusekurana n'ibindi bibuye binini biri mu kirere bikawutera guhindura icyerekezo, cyo kimwe n'umubumbe witwa Uranus. Ubushyuhe bwawo ni 92 ukubye ku bw'isi, bivuze ko ube ari hano ku isi ku bushyuhe bwa degere Celsius 10, ho waba uri kuri degere Celsius 920. Ibi bikahita bihugira umubumbe ushyuha cyane kurusha indi mibumbe yose, bikaba ari nabyo bituma ikintu cyose kigerageje kwinjira mu kirere cyayo ubushyuhe bwinshi bwaho buhita bucyangiza. Uyu mubumbe ukabona agira imbaraga nke za rukuruzi. Ibi bikaba ngo byaratangaje abashakashatsi, ngo kuko bumvaga byibura imbaraga zawo za rukuruzi zaba zenda kungana n'iz'isi. Ngo impamvu y'ibyo ariko ngo ni uko indi matima yawo solid inakowa idakomeye. Ngo ibi bikawugira umubumbe uzenguruka izuba mu buryo bw'igishushanyo nk'ikigi. Uyu ngo ni wo mubumbe wonyine wegereye isi, kuko harimo kilometero 441 zose ugereranyije. Mbese ko wari ukazi?